Ndagira ngo mubwire uriya mukobwa nta kibazo, sibyo? Abe hano mu rugo, sibyo? Atuze ati mazi, sibyo? Burya gufasha umuntu biba byiza ko kutaziho umugisha ukura. Kumva ariko nabonye afite umwana mwiza, umwana ufite ubwuzu rwose. Afite umwana mwiza cyane rwose. Nta mpamvu rero gufata umuntu nk'uriya n'umwana umeze ngo mwirukane. Mumubwire gusa tuze abeho yishimye, sibyo? Afite icyana cyiza rwose, cyiza cyane rwose. Umva, ndumva njye aya makuru ntago nayagumana pe, mureke njya kureba Isimbi. Chéri. Isimbi we, ngize amahirwe duhuriye hafi. Ko ndeba ibikoba bikankuka, ndakwinginze, ya mwana ntumutware, ntumugirire nabi rwose. Umva chéri, bamubwize ukuri, mwerurire neza, kumva barizanye, sibyo? Sinjye wabazanye, ukumva neza icyo nshaka. Ndashaka kuba ngomba kumutwara. Oya chéri, oya, oya, oya rwose, ntiwavuze ko ari icyana cyiza gishimishije? Ni ukuri uriya mukobwa yararushye pe, kandi yaruhanye umwana. Ndakwinginze umbabarire rwose, uriya mwana ntumutware. Ibyo mvuze ndabikubwiye. Aya ngaha harimo amakuru neza. Kankubwire rero, uyu munsi Imana yadusekeye. Habaye iki rero? Umva, ni amakuru meza twese twari dutegereje pe. Nyakubwire gusa, uraseka, urababara, urarira, urashima Imana, urabigenza gute? Nyine mbwira, uri kunyicisha amatsiko. Ntabwo ubizi wa mugabo. Uwuhe mugabo se? Umwe wa mukuru wanjye. Yakoze iki? Umva sha, byandenze Mana, ndi kumva narira, ariko reka nishime kuko nicyo gihe cyo kwishima. Habaye iki? Kumva, njye nkunda abana b'impinja beza. Ugomba kumutwarira ijoro. Hoya we, hoya, hoya. Urumva neza? Hoya, hoya, ntumutware, ndakwinginze, umbabarire, ntutware uriya mwana. Namaze gufata umwanzuro, namaze gufata umwanzuro, ntagihinduka. Bitekerezeho neza. Ntabwo ntekereza. N'ubundi ntuzabura abana utwara, ariko uriya ntumutware. Nakubwiye, ntabyo ntekerezaho. Ibyo yavuze nibyo, uri kumva neza? Kanone kumaza byinshi. Koko barizanye, sinigeze mbahamagara, ntawe nabakuyeho bari ngo baze hano. Kumva bazi ko muri aka karuri kacu, urumva neza, ni umugisha ukomeye cyane. Uriya ni umugisha nyine, twazamugiriraho umugisha, ariko ntumugirire Ndavuga nabi. umugisha wanjye. Ntumujyane. Ndavuga umugisha wanjye, ntabwo ari uwawe. Ariko chéri, ntitwazabona n'indi migisha tuyikuye ahandi. We, wari uzi ko yemeye ko uguma mu rugo, wowe n'umwana wawe? Bakunzi b'inzira y'umusanda bashuje muherereye hose, mwamajije kubona ko ahangaho bita Isimbi ari mu byago bikomeye cyane. Mwamajije kubona ko ahangaho bita Isimbi ashobora kuba yabura umwana we, bashobora kuba bamwiba. Ndabizi ko ari benshi mufite amatsiko, ndetse ari benshi mugize agahinda gakomeye cyane mukimara kumva yuko uno mwicanyi avuze ati: "Uriya mwana wa Isimbi ngomba kuba namwiba, kuko uriya mwana ni imari ikomeye cyane ndetse n'umugisha ukomeye cyane." Ese noneho bigiye kuba byagenda bite, ko tubonye ko ahangaho bita Isimbi yishimye cyane, kandi Isimbi avuze ati: "Ubwo wamajije kunyemera ni byiza cyane"? Ukabona ko ahangaha Isimbi abyishimiye. Gusa navuga ko ahangaho bita Isimbi agiye kuba yajya mu gahinda gakomeye cyane, ndetse Isimbi agiye kuba yabura umwana we. Ese noneho biraza kuba byagenda gute Isimbi naramuka abuze umwana we? Akari byo benshi mufitiye ubwoba, ndetse ari byo benshi bikomeje kugenda bibatera ubwoba cyane, kuko murabizi neza yuko Isimbi yavuye iwabo akaza kubaho mu buzima bubi cyane kugira ngo abashe kuba yarinda umwana we. Gusa navuga ko umwana we ari mu byago bikomeye cyane. Ese noneho biraza kuba byagenda gute? Isimbi ari bwaze kuba yabigenza gute namara kubura umwana we? Ku mwana we navuga ko agiye kuba yabura cyane, yuko mwamajije kubona ko kino kigabo cyavuze ko kigurisha abana b'impinja, ndetse abana b'impinja ari imari ikomeye cyane kuri cyo. Ese noneho biraza kuba byagenda gute? Isimbi ari bwaze kuba yabikoraho iki? Mbere yuko dukomeza nagira manze nkwisabira akantu gatoya cyane, nyaboneka ndagira ngo ujye muri comment ugire ijambo rimwe ubwira Isimbi kugira ngo Isimbi arusheho kuba yakwirinda cyane, kandi Isimbi arusheho kuba yarinda umwana we, kuko navuga ko ahangaho bita Isimbi ashobora kuba agiye kujya mu gahinda gakomeye cyane. Mwabonye ko bita Isimbi yari gusenga avuga ati Mana yanjye uzamfasha uzandinde uyu muntu. Mwabonye ko bita Isimbi yari afite ubwoba ndetse afite agahinda gakomeye cyane, azi ko ibyo bigiye kuba byanjye gusa. Navuga ko ngo kino kigabo kibashe kuba cyamubwira ati, kibashe kuba cyavuga ati mumureka guma ahangaha nta kibazo cye. Gusa uno mugabo navuga ko ari gupanga imipango mibi cyane yo kuba yagira nawe umwana wa Isimbi. Ese noneho bizagenda gute, bizarangira gute? Ndabizi ko ari byo benshi mufite amatsiko ndetse ari byo benshi mukomeje kugenda mwibazaho cyane, gusa mugiye kubona yuko noneho ibintu bigiye kuba byaryoha cyane. Tugiye kuba twaganira kuri ino filime Inzira y'Umusaraba ndetse turebe n'ibigiye kuba byakurikiyeho byose. Niba ufite amatsiko ndetse nimba uri kwibaza ukuntu bigiye kuba byagenda, ngiye kuba nakumara amatsiko, ngiye mugiye kubana ngita Tiki Blaze ngo ha ikaze. Tugiye kuba twaganira kuri ino filime Inzira y'Umusaraba. Rero nyaboneka nibigeze ahangaha bwa mbere, ndagira ngo ubashe kuwakanda subscribe kugira ngo ujye ubona video zacu zose, kandi ubashe kuba wasobanukirwa byinshi kuri ino filime Inzira y'Umusaraba, cyane yuko kuri benshi muhora mwibaza ukuntu ino filime ikinwa, ndetse no kuri benshi muhora mwibaza ahantu ikinigwa. Ndagira amabwire ko mu minsi mike tugiye kuba twanyirukira ubundi tukareba ukuntu biba byifashe, ndetse tukabasha kuba twagira abakinnyi bamwe tuganiza muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Rero nimba nyaboneka nawe ushaka kugira ngo uzagire icyo ubona, ndagira ngo ubashe kuba wakanda subscribe, ubashe no kuba wafungura inzogera kugira ngo umunsi twagezeyo ubundi nawe uzabashe kuba wakurikirana ikiganiro cyose, cyane yuko ari benshi mufite amatsiko ndetse ari benshi mwibaza ukuntu bigenda iyo bari gukina ino filime Inzira y'Umusaraba, ndetse ari benshi mwibaza ibibazo byinshi ku bakinnyi bakina ino filime Inzira y'Umusaraba. Rero nyaboneka niba mushaka kugira ngo nawe tuzabaganize ndetse tuzagire ibibazo bike tubibariza, ndagira ngo ubashe kuba wakanda subscribe unafungura inzogera kugira ngo umunsi twagiye kubaganiza uzabashe kubabona ikiganiro cyose, kugira ngo ubashe kuba wasobanukirwa byinshi ndetse ugire byinshi umenya kuri ino filime Inzira y'Umusaraba. Dore ko ari benshi mukomeza kugenda mwibaza muvuga ati ese ino filime izarangira ryari, bizagenda gute? Rero nyaboneka ndagira ngo ko mu minsi mikeya Andridi kuba nabajyana ubundi nkabereka behind the scenes y'ino filime, mukareba ukuntu ibintu biba byifashe. Mwamashije kubona ko ahangaha ubita Emile atapfuye, mwamashije kubona ko Emile ari muzima. Ese noneho bigiye kuba byagenda biko navuga ko bita Emile agiye kuza afite umushinga udasanzwe, ndetse Emile agiye kuba yajya kwihora, noneho biraza kuba byagenda gute? Ese noneho arari bwaze kuba yakora iki? Ko navuga ko ngo bita Are bimurangire, ko navuga ko ubita Are kamubaye, ko navuga ko ibyo Are yigize byose ndetse ibyo Are yikinye byose abigiye kuba byagenda nabi, noneho arari bwaze kuba yakora iki? Ko navuga ko ngo bita Emile nta bintu by'imikino, ndetse Emile agiye kuba yashakisha Anita. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite? Ko mwamashije kubona ko ubita Kamarade nawe ari gushaka ahantu Emile ari. Ese Kamarade ari bwaze kuba yabasha kubona Emile? Dore ko nabwo ko Kamarade namukabonye Emile bari bwaze kuba bakora gake, ndetse bari bwaze kuba batungura Are cyane cyane yuko Are yikina azi yuko yishe Emile, ndetse ahora abyishimira avuga ati Emile naramwishe ubu ngubu Anita nuwanjye. Gusa nagazi yuko Emile atapfuye, nagazi yuko Emile ari muzima. Rero niba koko wishimiye yuko Emile ari muzima kandi ukaba wizeye Imana yuko Emile azongera guhura na Anita, ndagira ngo ubashe kuba wanyarukira muri comment wandikemo amen amen, kugira ngo tweke ko nawe wizeye Imana kandi wizeye yuko Imana izongera guhuza Anita ndetse na Emile. Akeneye ko mwabonye ko Anita na Emile bakundana cyane ndetse abakomeza kwifurizanya ibyiza. Ese noneho bizagenda gute? Kango bita Anita yabwiye Emile ati ikizaba cyose ko bizagenda kose sinzigira nkuva hafi, ndetse anzana kwitangira. Gusa mwabonye ko ngo bita Anita koko yitangiye Emile ndetse yeretse Emile kamukunda cyane. Ese noneho bizagenda gute, bizarangira gute? Ibyo benshi mufite amatsiko ndetse n'ibyo benshi mukomeje kugenda mwibazaho cyane, mugiye kubona yuko ngo bita Emile nta bintu by'imikino ndetse Emile nta bintu by'imiyaga cyane, yuko ngo bita Emile agiye kuba yajya kwihora, ndetse Emile agiye kwereka Are ko nta bintu by'imikino, ndetse agiye kuba yaha isomo Are. Ese none nawe urabyishimiye yuko anga bita Emile yajya guha Are isomo, ribyishimiye yuko Emile yajya kuba yakwihora ubundi akongera kubona Anita? Ese bizagenda gute Anita yongera kubona Emile akiri muzima? Cyane yuko anga navuga ko Anita nawe agiye gukanguka ubundi arakamubeshya yuko Emile yapfuye. Ese none anga ko navuga ko bita Anita agiye kuba yarera amarira menshi, ndetse Anita agiye kuba yagira agahinda gakomeye cyane avuga ati Emile koko yarapfuye. Cyane yuko anga we navuga ko Anita ashobora guhita avuga ati ninjye watumye Anita apfa, ninjye watumye Emile apfa, akishinja cyavuga yuko ari we watumye Emile apfa. Gusa turabizi neza yuko Emile ari muzima ndetse Emile agiye kuba yakora uko ashoboye kose kugira ngo abashe kuba yakongera guhura na Anita. Ese noneho bizagenda gute? Nawe amatsiko ni menshi kandi nawe uri kubaza ukuntu bigiye kuba byagenda. Gusa ugiye kubona yuko agace kagiye kuza none kagiye kuza ari uburyo, ndetse ibintu bigiye kuba byagira biryoshye cyane. Mwamaje no kubona kwanga ibintu bitoroshye, mwamaje no kubona kwanga bita kwa Rugemwa ibintu bikomeje kuba byahindura ibisobanuro, ndetse kwa Rugemwa umuriro ukomeje kwaka. Ese noneho bizagenda gute kanga ibyo kwa Rugemwa nabyo bikomeje kuba byagwanirwamo, no kunavuga ko ibyo kwa Rugemwa bikomeje kuba byabagatera noneho bizagenda gute? Ese noneho Rugemwa ari bwaze kuba yakora iki? Kanga navuga ko Mama Kanyana muzi, ndetse Mama Kanyana nta bintu by'imikino, Mama Kanyana nta bintu by'imishinyiko. Mwabonye ko anga Mama Kanyana adatinya Rugemwa, ndetse Mama Kanyana yabwiye Rugemwa ati ibyo wikora byose abo ukinaho bose nge ntuzankinishe, kuko ngiye uramutse unkozeho nahita njya kukurega muri RIB. Ese noneho Rugemwa ari bwaze kuba yabikoreye iki? Ko navuga ko Rugemwa Ubwoba bwa Mishiko navuga kanga Rugemwa yabonye umuntu umushoboye. Ndabizi ko benshi mwashimishijwe n'uburyo mama Kanyana adatinya Rugemwa, ndetse n'uburyo mama Kanyana agiye kuba yakwita kuri mama Iribagiza. Agenewe ko mama Kanyana yabwiye Rugemwa ati uko byagenda kose mama Iribagiza ngomba kuba namuha ngomba kuba namuha buri kimwe cyose, ndetse nkabasha no kuba namugaburira, kubera ko numvishe ibyamubaye, ko numvishe ubugome bwose wamukorera, rero ngomba kuba namwitaho kandi sinzigira na rimwe mwima ibiryo. Ese none bizanye guteka ngo bita Rugemwa yaratangiye kubwira mama Kanyana ati ntuzahura mugore ibiryo mama Iribagiza ntuzigere umuha ibiryo. Gusanga mama Kanyana yese avuga ati ntago bishoboka yuko nakwimana ibiryo, kubera ko ibiryo urabijya byagira mu ndubundi bigahinduka amabyi ukabenya. Ese none beza kuba byagenda gute ko navuga ko ngo bita Rugemwa nawe bigiye kuba byamurangirana Rugemwa bigiye kuba byamucanga Rugemwa ko isi igiye kumwikaragira ndetse kanamufungira amaferi. Akeneye ko navuga ko ngo bita Rugemwa imipango yari yapanze kuba yasinyisha Iribagiza ku ngufu, ubundi Iribagiza agasinya ibipapuro by'imitungo yiwabo, navuga ko bidakunze ndetse Rugemwa bimwangiye. Ese none Rugemwa agiye kuba yakoresha uwuhe mupango? Akeneye ko ngo Rugemwa yaratangiye gutera ubwoba Iribagiza amubwira ati nubasha kuba wasinya kuri ibi byandiko ndaza kuba natuma mama wagira amahoro, ndetse mama wawe nta kintu na kimwe kiri bwaze kuba cyamubaho. Agusanga navuga ko Iribagiza nawe atagitinya Rugemwa, ndetse Iribagiza azi imitwe yose ya Rugemwa. Ngira ngo bonye kwanga bita Iribagiza yabwiye Rugemwa ati ntibishoboka yuko nasinya kuri ibyo byandiko, kubera ko ibyo byandiko n'ubundi ntago nabisinya kuko ndakuzi neza yuko ntera ubwoba kandi nabizi ko nta kintu mama azigera aba. Ese none bizayine gute kango bita Iribagiza abwiye Rugemwa ati mama ntiyagenda ikintu na kimwe kimubuza akabona ahubwo uzaba ugatoye. Ese none kuba yakora iki ko navuga kanga Rugemwa imipango yose ndetse imigambi yose yo kuba yatsindira imitungo yo kwa Iribagiza, ako navuga kanga Rugemwa biri kugenda bimwangira. None Rugemwa ari bwaze kuba yakora iki noneho kangaha ibintu bigiye kuba byageraho biryoshye cyane kuri benshi mufite amatsiko, ndetse no kuri benshi mukomeje kwibaza ukuntu Rugemwa ibyo bizarangira. Amugiye kuba mwana ko Rugemwa agiye kuba yatangira gukurikiranwa na polisi, ndetse Rugemwa agiye gutangira kumukora iperereza. Ese none Rugemwa agiye kuba yabigenza gute kanga navuga ko Rugemwa ibyo yapanze byose ndetse nuko yapanze kuba yakwicana mama Iribagiza, ko navuga kanga wita mama Kanyana agiye kuba yabyice, ndetse mama Kanyana agiye kuba yakavaringa mama Iribagiza. Ese none Rugemwa bwaze kuba yakora iki ko navuga ko mama Iribagiza ko navuga ko anga mama Kanyana agiye kuba yavanga ibintu, ndetse mama Kanyana agiye kwereka Rugemwa ko nta bintu by'ibintu byamwe mu gikonga mama Kanyana atajya atinya Rugemwa, ndetse mama Kanyana yabwiye Rugemwa ati ngiye sinjya ngutinya mu bukanga ngiye sindimo. Ese none bizagenda gute kana navuga kanga mu rugiye kwa ko navuga ko nyirantambara naramuka agarutse noneho agasaga mama Kanyana arahanga kwa Rugemwa ko navuga ko ibintu bizagenda nagira ngo bonye ko mama Kanyana ndetse na nyirantambara bazirana cyane cyane yuko ari n'abakeba, ngira ngo bonye ko bazirana cyane ndetse bangana cyane kuba ko angana kuko mama Kanyana ndetse na Rugemwa ndetse na Fabiola ndetse na nyirantambara bibo bahuye ibintu biba ari umuriro gusa, ndetse ibintu biba ari urusaku gusa. Ese none baza kuba byanyira gutanga mama Iribagiza nyirantambara naramuka agarutse biraza kuba byagenda bitende bizika ari byo bishi mukomeje kugenda mwibazo cyane, ndetse ari byo bishi mukomeje kugenda mugirira amatsiko gusa. Amugiye kubona kwanga kwa Rugemwa ibintu bigiye guhindura isura, ndetse umuriro ugiye kwakamwa mugiye kuvuga ko angana avuga ko mama Iribagiza nawe yavuze ati uko byagenda kose Rugemwa ngo ngomba kuvangaha ari uko imitungo yanjye yose nyijyanye, kuko kuguma niruka nguhunga namajije kugutinyuka ndetse namajije kubona ubugome bwawe, rero ngomba kuba nakora uko nshoboye nkabasha kuba nabona imitungo yanjye yose. Ngira ngo menye kwanga n'uwo bita Cyusa nawe yaje kuba yagiye inama mama Iribagiza akamubwira ati wavuye ahangaha ukagenda kumbizi neza ko ahangaha ari abagome ndetse nta keza kabo, wagize gutyo ukagenda ukavanga kuko bashobora kuba bakugirana ubundi ukaza tukibana. Gusanga mama Iribagiza yavuze ati sinshobora kuba navanga ngo ndeke Rugemwa gume kwidedembya mu mitungo yanjye kandi bizi neza yuko imitungo ari yanjye kandi narayivunikiye, rero ngo ndeke Rugemwa akomeje kugenda yidedembyamo atarigeze yivunikira. Ese none bizagenda gutanga mama Iribagiza ibyo biraza kuba byagenda bite ko twabonye ko Rugemwa yamajije kuba yashaka abicanye bagomba kuba bakwica mama Iribagiza, ndetse ibintu bitameze neza ndetse ibintu bikomeje kuba byagurana cyane. Mbere ko dukomeza nagira ngo nawe manzuri bakagacurera ubundi ngaruke tuganira kuri no filime Inzira y'Amasanda, ndetse mbabwire ni n'agashye kabashije kuba kaba, ndetse mbabwire n'ibyanga ubita Emira abashije kuba yakorera ari inkuru nziza. Ya filime mwari mutegereje muri benshi yasohotse. Ni filime yitwa Icyuho cy'urukundo. Iyi ni filime ishingiye ku nkuru y'umugabo witwa Kamanzi n'inshuti ye yitwa Scott. Kamanzi yahaye karibu Scott we mu rugo atazi ko yikurura ikisha. Kubera rero kubura umwanya kwa Kamanzi byaje kurangira Scott akoze amahano. None amaherezo azaba yahe? Umugabo nubaha dukorana buri munsi. Scott na Kamanzi ndetse n'uyu mugore we ibyabo bizarangira gute? Kurikira filime Icyuho cy'urukundo urebe uko byarangiye. Icyo nizera ntashidikanya nukuri wikunde cyane pe. Filime Icyuho cy'urukundo urayisanga kuri YouTube channel yitwa Empire Screen. Wibuke no gukanda kuri subscribe kugira ngo dukomeze kubaka umuryango mugari w'iyi channel. Ngaye nguko, ngira ngo nawe rero ubonye kariya gafilime keza cyane, ngira ngo nawe ubonye ko kagiye gutangira gusohoka mu minsi mike cyane, ngira ngo nawe urunyurukire ubashe kuwakanda subscribe kugira ngo umunsi yasohotse itazagucika, ndetse uzabashe kuba wayibona mu wa mbere, kuko ni benshi igiye kuba yatungura cyane, kandi mugiye kubona yuko aga ibintu bigiye kurya, ndetse no filime igiye gutangira kubatungura cyane, dore ko abantu mwakunze Inzira y'Umusaraba ndetse mugakunda n'izindi nkagira amata ndetse n'intare y'ingore, iyi nayo ntizagucike. Mwamashije no kubona ko ahangaho bita Isimbi akomeje kwishima, ndetse Isimbi agize ibyishimo byinshi akimara kumva yuko bamwemereye kuba yahaba, gusa ntago azi yuko uno mugabo afite imipangu yindi yo kuba yakwiba umwana we, cyane ko twamaze kumva ko uno mugabo acuruza umwana abana b'impinja ubundi akajya kubagurisha mu mahanga. Ese noneho bizayine gute kavuze yuko agiye no kuba yatwara umwana wa Isimbi, ndetse agiye no kumutwara rino joro? Ese noneho Isimbi arazi bwaze kuba yabigenza gute Isimbi nabyuka akabura umwana we, cyane ko tumaze kumva yuko avuze ko agiye kuba yamutwara iri joro? Ese noneho biraza kuba byagenda gute ko navuga ko ngo bita Isimbi bigiye kuba byamucanga, ndetse Isimbi bigiye kuba byamurenga, ko navuga ko ngo ibyo ibintu Isimbi agiye kuba yabona ari ibintu bigiye kuba byarenga imitekerereze ye, ndetse Isimbi agiye kuba yabura umwana we agahangayika. Ese noneho biraza kuba byagenda bite ko Isimbi yahunze azi ko agiye kuba yabona umutekano, ndetse Isimbi yahunze azi ko agiye kuba yashaka ahantu aturize, ndetse agiye kuba yashaka uburyo arinda umwana we, gusa agiye kubona yuko ahangaha ibyo yibwiye byose yibeshyaga cyane. Ese noneho biraza kuba byagenda gute? Nawe amatsiko ni menshi kandi akomeje kwibazwa n'agace kagiye kuza, no kagiye kuza kameze gusa, nagira ngo ubwiye agace kagiye kuza ari umuretse, kagiye kuza ari uburyo, gusa kuri benshi mufite amatsiko, ndetse no kuri benshi muri gukomeza kugenda mwibazwa ukuntu bigiye kuba byagenda, nyaboneka andagira mbabwire ko ahangaha noneho mugiye kuba mwabona ko ibintu bigiye kuba byahindura isura, ndetse ibintu bigiye kuba byaguma guhinduka cyane muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Rero kuri benshi mufite amatsiko nagira mbabwire ko ahangaha ibintu bigiye kuba byagira biryoshye cyane, ndetse ibintu bigiye kuba byatangira kugaragaramo ibintu bigiye kuba byabatungura cyane cyane, ko mugiye kubona ko Rugemwa nawe agiye kuba yajyanwa muri gereza ubundi aganirwa ibyaha byose yakoze. Ese uri kumva Rugemwa akwiye kuba yakatirwa imyaka ingahe muri gereza? Urumva Rugemwa akwiye kuba yafungwa imyaka ingahe muri gereza, cyane ko mubizi neza yuko Rugemwa ari umunyabyaha, kandi Rugemwa yakoze ibyaha byinshi, wenda nubwo Rugemwa gushaka kugira ngo ashake abatanga bomwe bazamushinjura mu rukiko, gusa murabizi yuko Rugemwa nta kizike, kandi murabizi ko Rugemwa ari umugome mubi cyane. Ese noneho biraza kuba byagenda bite kanga ibintu bigiye kuba byaryo noneho kanga ibintu bigiye kuba byaba uburyohe gusa muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Rero kuri benshi mufite amatsiko rero ahangaha mbabwiye ko icyo mbasaba ari gukomeza kureba ino filime kugira ngo mubashe kuba mwashigwa amatsiko yanyu, kandi mukomeze kugenda mubona yuko ahangaha ibintu bigiye kuba byaryo, ndetse mugiye no kubona kwango bita Anita nawe agiye kuba yahura Emile. Ese noneho bizagenda? Turabizi neza yuko Rugemwa ashobora kuba afite umupango w'impamvu aje gusinyisha bino byandiko Iribagiza, kandi tuzi neza yuko Iribagiza atareba ngo wenda abashe kuba yasoma ngo amenye ibyanditseho. Ese noneho bizagenda gute? Akanga muri kubona ko Iribagiza nawe ari guca mu bintu turuki, kandi muri kubona ko Iribagiza ango bita Cyusa akomeje kugenda amuhemukira cyane. Ese noneho bizagenda gute kango bita Cyusa akomeje kwereka Iribagiza ko atakimukunda, ndetse Cyusa akomeje kubwira Iribagiza nabi? Bizagenda gute kandi muzi neza ko Cyusa yasezeranyije Iribagiza yuko azamenya, ndetse Iribagiza ndetse Cyusa azabera Iribagiza amaso, gusa mukaba mukomeje kubona kango bita Cyusa akomeje kugenda atatira igihango yagiranye na Iribagiza. Ese noneho bizagenda gute kanga mugiye kubona ko ino filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane, kandi ahangaha navuga ko Iribagiza nawe agiye kuba yahuma kamwe maje no kuva kanga bita Iribagiza yahamagaye Kamarade akamubwira ibyamuwe byose, ndetse yahamagaye Kamarade akamubwira yuko yahumye. Rero navuga ko ngaho bita Kamarade agiye guhita abibwira dogiteri, ubundi dogiteri akabasha kuba yashaka umuti wabasha kuba wavura Iribagiza. Ese Iribagiza nahumuka Cyusa azabigenza gute? Iribagiza nahumuka Cyusa azabasha kuba yasaba imbabazi? Ese Iribagiza azaha imbabazi Cyusa? Kanga muri kubona ko ibintu bitoroshye, kandi muri kubona ko hanga bita Iribagiza atangiye kubona yuko Cyusa atakimukunda. Noneho bizagenda gute kanga ibintu bigiye kuba byagira iryoshye cyane, ndetse ari benshi musigaye amatsiko, ndetse ari benshi muri kwibaza ukuntu bizagenda umunsi Iribagiza yahumutse. Cyane ko navuga kango bita Rugemwa nawe afite ubwa, ndetse Rugemwa ari kwibaza ukuntu biragenda nagira mu rukiko, cyane ko Rugemwa ibyaha byose bamurega bimuhama, kandi azi neza yuko ibyaha byose ari kumurega yabikoze. Ese noneho bizagenda gutanga Rugemwa ibyo bizarangira gute kari benshi amukomeje kwibaza kuri Rugemwa, ndetse ari benshi mukomeje kwibaza ukuntu ibya Rugemwa bizarangira, gusa mugiye kubona ko Rugemwa nawe agiye kuba yajyanwa muri gereza ubundi aganirwa ibyaha byose yakoze. Mbere ko dukomeza nagira manze nkwibariza akantu gatoya cyane, ese uri kumva Rugemwa akwiye kuba yakatirwa imyaka ingahe muri gereza? Urebye ibintu byose Rugemwa yagiye akora ndetse n'ubugome bwose bwa Rugemwa, urumva Rugemwa akwiye kuba yakatirwa imyaka ingahe muri gereza? Nawe ujya muri comment ubashe kuba watubwira kugira ngo utwereke ko nawe wifuza yuko Rugemwa yahanirwa ibyaha byose yakoze, kandi utwereke ko wifuza yuko Rugemwa ibyo yakoze byose abihanirwa, ndetse ajya muri gereza ubundi akishyura ibyo yakoze byose. Cyane ko Rugemwa yakoze amadega menshi, ndetse Rugemwa yakoze amakosa menshi, gusa nubwo Rugemwa yakoze ibyo byose mwese murabizi ko atabikoze wenyine, murabizi ko umuntu wagiye umufasha ari Fabiola, ndetse Fabiola nawe wagendaga umuha ibitekerezo by'ibyo yakora. Ese Rugemwe azajya muri gereza Fabiola abashe kuba yasigara akanga? Muri kubona ko Fabiola ashobora kuba yasigara. Ese nyina Ntambara ndetse na Fabiola bagiye muri gereza bakwiye kuba bakatirwa imyaka ingana? Ushobora kujya muri comment ukabasha kuba watubwira kugira ngo utwereke ko nawe wifuza yuko ubutabera bwagaragara muri ino filime Inzira y'Umusaraba, ko muri kubona ko ibintu bikomeje kuba byagorana cyane. Ese noneho bizagenda bite, bizarangira gute? Mbere yuko nkomeza ndagira mbanze nkwereke filime iri guca ibintu hirya no hino. Mbere yuko nkomeza ndagira ngo mbanze urebe ino filime kugira ngo tuze tureba ukuntu bigiye kuba byagenda, ndetse mbabwire n'agacyo aha ngaho bita Kamade abashije kuba yakora. Manze urebe kano gafilime kagiye kuba katangira guca ibintu mu minsi mikeya, ndaza tugana ku bigiye kuba byakurikira. Ngira ngo nawe wabibonye yuko ari agafilime keza cyane kagiye gutangira guca ibintu mu minsi mikeya cyane. Mwamashije no kubona kango bita mama Iribagiza yamajije kuba yahura na mama Kanyana bakaganira cyane, ukabona ko bishimiranye. Ese noneho bigiye kuba byagenda gute ko navuge kanga mama Iribagiza yongeye kwishima, ndetse mama Iribagiza yongeye kubona umuntu baganira cyane, yuko anga kwa Rugemwe aho yarari nta muntu n'umwe bari kuganira, ndetse mama Iribagiza aravuga ko yari afite agahinda kenshi, gusa mubonye ko atangiye kugenda aganira ndetse akagenda agira ibiganiro agirana na hangana mama Kanyana. Ese bizagenda gute kanga mama Kanyana avuga ko agiye kuba yarinda mama Iribagiza, ko navuga ko mama Kanyana agiye kuba yaba inshuti ikomeye cyane ya mama Iribagiza? Ese noneho Rugemwe imigambi yo kuba yakwica mama Iribagiza izabasha kuba yamukunda cyane, ko mwamashije kubona ko Rugemwa yapanze ukazica mama Iribagiza. Ngira ngo bonye kwanga bitari Rugemwa yabwiye wa mwicanyi tuzanshakire umuntu uzabasha gukora akazi akabasha kuba yankurira umuntu mu nzira, kuko hari umuntu umbongamiye cyane. Ese bizagenda gute imigambi ya Rugemwa izabasha kuba yakunda kangamba ari benshi, ndetse ari benshi mukomeje kwibaza ukuntu ibya Rugemwa bizangira? Gusa mugiye kubona ko Rugemwa ibyo bigiye kurangira nabi, kandi Rugemwa bigiye kurangira akatiwe ugwa burundu muri gereza. Ese namwe murabyishimiye yuko Rugemwa akatirwa ugwa burundu muri gereza, kuko ari benshi amwifuza kubona Rugemwa babaye, ndetse ari benshi mwifuza kubona Rugemwa muri gereza? Gusa mugiye gutangira kubona kanga Rugemwa nawe ibyo bigiye kuba byarangira, ndetse imigambi yose Rugemwa ari gupanga, ndetse uburyo Rugemwa ari gupanga bwo kuba yakwica mama Iribagiza bitazigira bikunda cyane, yuko anga Rugemwa navuga ko agiye kuba yagezwa mu rukiko. Kandi murabizi neza ko Dr. Isewa Emile afite ibimenyetso byose bifatika byatuma Rugemwa ajyanwa muri gereza ubundi aganirwa ibyaha byose yakoze. Rero navuga ko Rugemwa ibyo yakora byose abatanga bahamwe bose yashaka icyo yakora cyose, ubwicanyi bwose Rugemwa yakora n'ubundi bizarangira ahaniwe ibyaha byose yakoze, kuko umwana navuga ko Rugemwa ibyo bigiye kuba byajyaho akadomo. Ese noneho bizagenda gute kango bita ari nawe akomeje gusenga avuga ati Mana ufashe Anita kango kuma Umana ufashe Anita abashe kuba yakira, ubundi Anita duhite tujya kwibanira hanze. Ese noneho bizagenda gute kanga mwamajije kubona ko ari gupanga kuba yasezerana Anita kwa muganga, Anita ari kwa muganga ndetse Anita atazi ibyo ubundi bagasezerana, ubundi aragahita amujyana hanze. Ese noneho bizagenda gute Anita azabasha kuba yagenda, Anita azabasha kuba yasiga Emile? Ndabizi ko ari byo benshi mufite amatsiko, ndetse ari byo benshi mwibaza ukuntu Anita azasiga Emile, kandi mumeze neza yo kwanga bita Anita akunda Emile cyane. Gusa navuga ko kwanga ibyo ari byose yapanga, ndetse ibyo ari byose yashaka gukora kugira ngo abashe kuba yatsindira Anita n'ubundi bitazigera bikunda cyane, yuko navuga ko ikimana yafatanyije nta n'umwe wabasha kuba wakitandukanya. Rero ibyo ari byose yakora ndetse ibyo ari byose yakwigira n'ubundi bizarangira adatsinde Anita. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite kanga muri kubona ko ibintu bitoroshye ko mwamashije kubona yuko ngo bita Emile nawe ibintu bitoroshye ko mwamashije kubona ko Emile ari gukugwamo isasu n'abashumba. Ese Emile azabasha kuba yakira, Emile azabasha kuba yakongera kuba muzima cyane, yuko Emile naramuka akize azahita ashaka uburyo ajya kwihoreramo, ndetse azahita ashaka uburyo yihorera kuri aragahare isomo. Ese noneho bizagenda gutanga arazabyitwaramo gute ko navuga ko are ibyo bimurangiranye ko navuga ko anga ubita are bamuziye bizagenda bite noneho kanga ibintu bigiye kuba byajya noneho ino filime yacu igiye kuba yagera iryoshye cyane kuri benshi mufite amatsiko, ndetse no kuri benshi mukomeje kwibaza ukuntu bigiye kuba byagenda. Mugiye kuba mwabona ko ino filime yacu igiye kuba yagera iryoshye cyane, ndetse ibyo benshi amwifuza, ndetse ibyo benshi mushaka kugira mubone ino filime irangira, kandi mugiye kuba mwabona ko igiye kuba yagera ku musozo. Aha ngaha mugiye kubona ko ibintu bigiye kuba byaryoha cyane. Mwamaje no kubona ko ngo bita Kamarade ari gushaka Emile cyane, mwamaje kubona ko Kamarade ari kugenda baza yisi n'abagenzi babaza ati se uyu muntu hari mwamuzi? Gusanga muri kubona ko bose bari kumuhakana bamubwira ati ntawe twigeze tubona. Ese noneho bizagenda guteka navuga ko ngo bita Kamarade agiye kuba yabona Emile akahita amenya ibyabaye kuri Emile, ubundi anga Kamarade agahita yiyemeza gufatanya na Emile, ubundi bakajya kwirwa ndetse bakaba banagiye no gushaka Anita. Akene ko navuga ko ngo bita Emile agiye gukanguka, ndetse Emile agiye gukira afite umujinya udasanzwe, ndetse afite umujinya wo kuba yakwihorera kuri Are. Ese noneho arazahongere ko navuga ko Are bamuzi, ko navuga ko anga ibya Are byose abigiye kuba byarangira, ndetse Are bigiye kuba byajyanze byakoze byose, ndetse Are nawe agiye kuba yafungwa ubundi aganirwa ibyaha byose yakoze cyane, yuko navuga ko polisi igiye gutangira gukurikirana Are. Ese noneho bizagenda gutanga polisi nitangire gukurikirana Are cyane, yuko navuga ko anga wita Emile agiye guhita ajya kurega kuri polisi akavuga yuko hari umuntu wamurashe, ndetse hari umuntu utunze imbunda. Ese noneho Are bizamugendekera gute ko navuga ko anga wita Are nawe bigiye kuba byamurangira? Numva ko noneho anga ibintu bigiye kuba byaryoha, kandi na filime yacu igiye kuba yagera iryoshye cyane kuri benshi mufite amatsiko, ndetse no kuri benshi ubwo bashobora kubaza ukuntu bigiye kuba byagenda. Mugiye kuba mwona ko noneho anga ibintu bigiye kuba byagera. biryoshye cyane. Mbere yuko nsoza nurajya manze nkwisabira akantu gatoya, nyaboneka mbere yuko nsoza ndagira ngo ubashe kuba wakanda subscribe, ndagira ngo ubashe kuba wakanda subscribe kugira ngo tujye tubana kandi dukomeze kugenda dusobanukirwa byinshi kuri ino filime Inzira y'Umusaraba, kuko ni benshi ama mwasigaye mwibaza ibibazo byinshi, ndetse ni benshi muri kwibaza ibibazo byinshi muvuga ati se bizagenda gute, izarangira gute? Gusa nagira ngo ko ngiye kugenza tukaganira ndetse tukareba ibigiye kuba byakurikiyeho byose. None nagira ngo ujye muri comment ubashe kuba waduha igitekerezo cyawe kugira ngo igitekerezo cyawe kibashe kuba cyadufasha, kuko ndabizi yuko ari benshi muba mufite ibitekerezo byinshi kuri ino filime Inzira y'Umusaraba, kuko nagira ngo mubashe kuba mwaduha ibitekerezo byanyu muri comment. Rero nagira ngo nawe ujye muri comment ugire ikintu wandikamo, nutabasha kugira ikintu wandikamo ushyiremo amemoji y'umutima kugira ngo twereke ko nawe udukurikiye kandi wifuze ko ino filime yagenda neza ndetse ukunda ino filime Inzira y'Umusaraba, kuko ndabizi yuko ari benshi inyigisho zikomeye cyane ino filime Inzira y'Umusaraba, ndabizi yuko ari benshi mugikuramo inyigisho nyinshi cyane. Ese noneho bizagenda bitera urugemwe bye bizagenda gute? Ese Iribagiza azabasha kuba yahomoka? Ese Anita azabasha kuba yava muri koma? Cyane ko mwabashije kubona kango bita Anita yatangiye kugenda avuga ngo Emile Emile, gusa mwabonye ko ngo bita Are Yesu abwira uno muganga ati ni njyewe Emile, ni njyewe witwa Emile, gusa uno mukobwa arankunda cyane. Gusa twese turabizi yuko ngo bita Are ari kubeshya, turabizi ko Are Emile atamukunda, turabizi ko ahangaho bita Anita adakunda Are habe na gatoya. Ese noneho bizagenda gutanga uno muganga namenya yuko uno mukobwa bashaka kuba bamutwara ku ngufu, noneho bizagenda gute? Ese uno muganga ko bamuteye ubwoba bakamubwira yuko naramuka agize ikintu avuga, naramuka avuze yuko ari umuntu wajanga kwa muganga arashwe bazica umugore we, ese noneho bizagenda gutanga ibya Are byo bizarangira gute? Ko muri kubona ko Are nta keza, ko muri kubona ko Are ari umugome w'icyari, noneho ahangaha bizagenda gute? Ko ari benshi amukomeje kubibazo muvuga ati ese Anita nakira bizagenda gute? Ese Anita nakira azabasha kuba yahura na Emile? Ndagira ngo nawe ujye muri comment nimba koko wizeye yuko Emile ndetse Anita bazongera guhura, ndagira ngo unyarukire muri comment uvuga ati bazahura kugira ngo twike ko nawe wizeye yuko ibintu bizagenda ndetse ibintu bizagenda neza ndetse Emile ndetse na Anita bazongera kuba bahura. Mwamaje no kubona kwanga bita, mwamaje no kubona kwanga ahantu Isimba baye ibintu bitameze neza, mwamaje kubona kantu Isimba ari batangiye gutongana cyane bavuga turi umuntu wazanyanga yaba ari maneka aje kuneka akeneye ko navuga ko kintu kigabo gifite ubwoba bwinshi ndetse kino kigabo kubera ibyaha byose kigenda gikora, ndavuga uyu bita shitani awumwicanyi mubi cyane. Mwabonye ibintu yagiye akorera Emile, ngira mwabonye ukuntu yahize Emile ndetse na Kamarade. Rero navuga ko afite ubwoba bwinshi ndetse afite ubwoba yuko baba baje kumuneka, afite ubwoba yuko ngo bita Isimbi yaba ari maneka ije kumuneka. Ese noneho bizanyira gute kangaho n'umugore we akomeje kumubwira tura ntago ari maneka, uriya n'umwana nafashije yaje ababaye. Ese noneho bizanyira gute uno shitani naramuka amenye yuko uno mukobwa ari umukobwa wa Rugemwa, kandi muzi neza yuko uno shitani yakoreraga Rugemwa cyane ndetse yafashije Rugemwa muri byinshi byo kuba bagira nabi umuryango wo kwa Kamarade ndetse na Emile. Ese noneho bizagenda gutanga ko navuga ko uwo bita Isimbi nayo ibintu bitameze neza, ko navuga ko Isimbi ari mu mazi abira ndetse Isimbi ibintu bishobora kuba byarangira nabi cyane. Ese noneho bizagenda gute? Mbere yuko nsoza naragira ngo maze nkwisabira akantu gatoya cyane, nyaboneka nimba utari wakana subscribe nagira nkwisabira ukane subscribe, kuko subscribe ni akantu gatoya cyane ushobora kuba wankorera kakanshimisha cyane. Rero nyaboneka nyarukira muri subscribe ubashe kuba wakandaho kugira ngo tujye dukomeza kugenda tubana kandi dukomeze kugenda tuganira kuri ino filime Inzira y'Umusaraba. Babwira ati ndabakunda cyane kandi.